Mutesi, Mutesi nizera ko ari umuntu w'Imana kandi usenga, ariko Mutesi n'ukuri nibagira umutima w'urukundo basi. Nimba batanamukunze, niba mwihorere kuriya n'ukwataka vie privée y'umuntu nubwo yasenyinga ijana. Yago rero shaho umva nkubwire Sam, yago yambabaje. Uriya mwana jewe uko mubona ntabwo muzi tuziranye. Yego. Ariko ashobora kuba afite depression yo ku rwego rwo hejuru. Genda samuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Kanizere ko mumeze neza cyane abakunzi b'urugendo online TV. Imana ikomeze kubaha umugisha cyane abantu badukurikiye, abatweretse ko turi kumwe muri uru rugendo mu Rwanda, hanze y'u Rwanda. Mwese ndabasuhuje cyane. Nitwa Sam Gakire, ndi kumwe na Jerry. Twicaye ahantu bita kuri Alarme Business Center i Kagugu. Ukeneye ahantu ho gukorera ubukwe, bafite jaride nziza. Ukeneye n'amasare yo gukoreramo ubukwe ndetse na ofisi zo gukodesha, wahagana. N'umugisha ngize uyu munsi ngiye kuganira n'umwe mu bantu njya mpora nshimira. Ndakeka ko ari ubwa mbere ngiye kumubwira ko mushimira. Muri aho neza mama Blessing. Yes, ashimwe. Uraho Sam, yes, ahimbaza. Murakomeye. Turakomeye. Impamvu ngushimira ni umwe mu bantu bagize uruhare rukomeye mu itangazamakuru kuri njyewe, kugira ngo muri uyu mwuga abantu bamenye, bambone. Nzi ko hari itafari rye rikomeye cyane, kuko yampaye experience. Warakoze cyane, kangushimire. Natangira gupostinga abantu batakiriho ngo yaramfashije. Yereka mbibwira abantu bose ko wamfashije, yaramfashije. Yamfashije ku biganiro. By the way, hari ibiganiro wakoraga byiza bitondiwe binyura kuri televiziyo Rwanda. Nkiri n'umunyeshuri nanjye ampa iyo opportunity yo kujya nkora ibintu binyura kuri televiziyo Rwanda. Urumva atarampa experience ikomeye yo kushimira. Afite n'ikinyamakuru ari njye chief editor. Surumva atarampa experience yo kukunda gushimira cyane. Umwanya wampaye niyo mpamvu nanjye nakomeje gukomeza mikorofone, kugira ngo ntuzavuge ngo wa mwana nahaye mikorofone ayipfushije ubusa. Kose nuko bashimira. Murakoze cyane. Oya, nuko bashimira se. Ubundi hahandi wajya kubyana nanjye. Kanda akanyenyeri ntago bashimira gutya. Cyo kwazana nkururaho. Ah, ariko yaga dusangiraga cyayi mu mujyi. Andi wajya kunjyana nkiri umwana ntazi gutanga komande. Yego dis. Ngo baguhiciye cyayi. Navuga icyuriya wamuhaye nanjye ari. Ati kimwe kiri mu rusenda. Amakuru y'iminsi. Sava, ndaho ndashimira Imana. Umeze neza. Neza neza. Abana n'umutware nabo bameze neza. Nabo baraho bameze neza. Nari nkuvugiye ariko banza bibwira abantu da. Nitwa Gerardine w'Ingabire, ndi mama, mfite abana batatu, ndubatse. Yego. Ndumva ari ibyo. Kubera igihe cyagishize tutavugana. Numvuga ko habonetse n'undi mwana w'umugisha. Oya, ni babandi. Ni babandi. Wow, ni byiza cyane. Batatu niyo gahunda ya Leta. Ahandi umeze neza? Meze neza. Reka tubanze dusenge mbere yo gukora ikiganiro. Yego. Mwami Yesu, mwana w'intama w'Imana, byiringiro by'abakwizera, turagushimye kuri Imana itajya ibona uko abantu bareba. Mana ntago ureba nk'abantu, wowe ntago utekereza nk'abo. Umugambi wawe ku muntu ni munini kurenza uko abantu bose babyibwira cyangwa babibona. Warakoze kuduha Kristo Yesu kugira ngo aducungure ku musaraba i Gorogota. Warakoze kubana natwe mu buzima bwacu kugeza aya magingo. Mwami Yesu urakoze. Amen. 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 Wow, igihe kinini cyane. Umuri ndabanza ndakubaza ibintu byinshi cyane. Umurimo w'Imana, kuko uri mama pasteur. Ntago ndi bukubwire ngo tubwirize, kuko njye abagiye banyura hano babwiriza n'undi bose barantengushye. Ariko ubundi niwo murimo. Ntago umuntu yakaje hano avuga ibindi bitandukanye no kubwiriza.
ese mbabarira umbwire nari narakubuza ubundi ngo nkubaze niwe muntu nshobora kubimbwira ngo yubonye ibintu biba biri kubera kuri YouTube. YouTube ndabizi ko utigeze wenda ukunda kuyizaho, ariko ibiganiro bimwe na bimwe wagiye ukoraho abantu bagiye banabyishimira babikunda. Yubonye nk'ibintu biri kubera kuri YouTube aba wicariye hariya uri kubireba ubona iri nivuga butumwa biragoye kubivugaho ivuga butumwa mu byukuri ntabwo nakubwira ngo nivuga butumwa kubera ko nta bwami bwitera njya mbona abantu bamwe bakaza bagasebanya kandi bari abakozi b'Imana abenshi baca hano ku bitangaza makuru pe ndabemera na abakozi b'Imana na abantu basenze Imana na abantu bavugana nayo ariko bikadutangaza uburyo umuntu ashobora guhaguruka akajya gusenya mugenzi we akajya gutuka mugenzi we akamwiya ati ndakwihanije kandi tuvuga ko intwaro zacu atari z'umubiri ni intwaro z'umwuka wera ntabwo umuntu utagenda neza bishobora gutuma mugenzi wamuhagurukira kuri urwo rwego ntabwo twigeze tubibona no muntu umwe kandi aho bwari byo bigezweho umuntu umwe za Yesu uhagize unyerera gato indebera sam iyo Petero aza guhaguruka akavuga ati reka nzeme n'umuceri wa Pahulo cyane wa menu umuceri wa Yohana urumva buriya ugira ngo Petero yarabuze ibyo aziranyeho na Yohana byinshi cyane yari kuza ati ndamena umuceri none aho koze imana bishyi gihe barimo baramena imiceri urumva niryo vuga butumwa ryo kumena umuceri ngo kuzana ubwino ngo ubugega ngo ibiki urumva kubera iki biri mu bakozi b'Imana kuri cyo tutari twabona Noresi Young Resi ari kuza kwenda kuvuga wenda Marina cyangwa kwinsha kuri kamera muvuga ati nibiki wenda hari ubutumwa bwinshi butigeze bwumvikana neza mu bantu abantu bagashaka kwigira abakiranutsi kurusha abandi noneho bakarebera umuntu mu mirimo ye cyangwa mu mirimo ya kera cyangwa ibyago by'umuntu bimubayeho undi agashaka kugira ngo abigire iturufu nimba ugize ibyago wenda ugatandukana n'umugore cyangwa ugatandukana n'umugabo umuntu agahita byuririraho sama icyo kintu akagi gukubitisha kuburyo ajya no kwipresent imbere yawe wenda waratandukanye n'umugabo agahita atanya tundi umugore w'umugabo umwe akica kabanza kanagitindaho atari kuvuga ngo ati ndu umugore w'umugabo umwe di ati umugabo wanjye runaka ati nkunda cyane kugira ngo abanje kumvishe yuko we nta mugabo ugira mu byukuri hariho ibintu natwe reka twitegerereze turebe mu byukuri ntabwo Yesu yigeze atuma abantu kuza kumena umuceri wabagenzi bawo nimba meya wa Kamonyi adashobora kuza ngo avuga ati ndamena umuceri wa meya wa Nyarugenge kubera iki bakora muri system imwe institution bakorera nimwe donc system bakorera nimwe ariko wowe uraje uti ndaje me n'umuceri wa pasteur runaka ni ukuvuga ngo ntago muri ubwami mukorera ntago ari bumwe aba bantu giye niko mbibona ntago imana bakorera simwe n'ubwami bakorera ntago ari bumwe nimba umuntu amena umuceri wa runaka runaka nawe akaza akamena umuceri kuko njye uyu mubyeyi mutesi yarambabaje byarambabaje cyane sinamutesi gusiba ibintu njye maze iminsi mbikoraho ibiganiro mbaza abakozi b'Imana byahere no kuri Claude bavuga ni Pastor Claude yatambikira wenda yagwe ako se byari bikwiye ko nawe mwamusuye ngo musengera asubire mu mbaraga yari bikwiye ko muza mwese mutangira sam umugambi w'Imana ku mwana w'umuntu urenze cyane stories ze cyangwa urenze cyane amateka wagize mu buzima yego umugambi w'Imana ku muntu urenze amateka ye wagize ushobora kugira amateka mabi nta muntu wari ufite amateka mabi kurusha Pahulo ntawe yego Yosef kuri yagiye kwa kwa Potifari muka Potifari agashaka kumufata ku ngufu muka Potifari yarafite n'ikimenyetso yarafite ishati ya Yosefu yarafite umwenda we buri yo haza kuba rero social media hakaza kubaho YouTube bari kuza tumucera umuceri ati hahiye Yosefu ati ni mukirebe dore n'ishati ye ibimenyetso biba bihari haza n'ibimenyetso bakabigushinja ariko Imana ntabwo ihuye nibyo ngibyo umugambi w'Imana ku mwana w'umuntu ntabwo ureba nk'uko abantu bareba birashoboka koko ko baba bagushinja ibiri byo
nibitari byo. Dukunda kugira abantu benshi baza hano gukora ibiganiro nk'ubu ngiye mfite abantu bamaze iminsi bampamagara bambwira ati mfite ibintu ngiye kuvuga kuri Mutesi. Sebyo biki? Ngo ngenda bizi neza ngo ibi nibi barararara. Kabigano oya shaka ibyubaka. Ari abakozi b'Imana se? Bansabye ibiganiro byinshi hano ndabafite ariko narabihakanye. Niyo mpamvu ashaka kumena umukiri. Niyo mpamvu nta kiganiro na kimwe nigeze nkora kuri Pastor Mutesi. Kandi si uko nari mbuza abantu bagiye banabinyisabira. Akambwira ati ngendaje me n'umuceri. Umva rero Sam. Wa mubyeyi we Pastor Mutesi. Njyewe ndagukunda n'umutima wanjye wose. Nari mbanje kukubaza nk'ikintu byibuza Mutesi nk'umuntu rusange umukurikira. Ugendeye ku buryo wabibonaga imibanire ye n'abantu muri society cyangwa se kuri social media uburyo yitwaraga. Yari umuntu cyangwa se nanubwo ndi kuvuga ngo yari umuntu kagira ngo hari iki. Hari aho yagiye n'ubundi aracyahari kandi urugendo rw'ivuga butumwa ndabizi ko rukomeje nyuma y'umuyaga. Mutesi nuvuga ngo isi idestroyinga cyangwa yangiza abantu bafite umutima mwiza. Mutesi afite umutima w'izahabu. Ntago nziranye nawe. Ariko njyewe mfite uburyo ndondora cyangwa mfite impano njyewe yo kurondora buriya. Ndakureba nkakumenya nkumva ntuza yawe nkumva uburyo nkakumva nkakumenya. Mutesi nta mutima w'ubugomagira. Mutesi akunda abantu. Buriya uzi ikibazo yagize. Nakuriya yandikiye citati urumugome ntago yamwandikiye kwa mwanze. Ahubwo yari yaramwizeye yaramukunze byo ku rwego uri inshuti yanjye uri kumva Sam. Kwarasangiye waransuye mu rugo. Nk'ubu nkawe. Kumva ko wampemukira ngahita mbashoke ariko undi muntu yavuga ntibigire icyo bimbwira nkamureka nyine kuko niko ameze. Noneho ku mutima aravuga ati mana we nacita aka none aranatera intambwe atari ko cita shawe umugome koko na uratinyuka ukavuga gutyo n'urugero. Ariko Mutesi ni umuntu ufite umutima w'izahabu. Ni umuntu mwiza, ni umwana mwiza. Rero bifata ibyago bye nta nubwo nzi nimba yarabigize koko. Bifata ibyago bye cyangwa se ibibazo yihuriye nabyo mu buzima kandi atiteye atanagize mu ruhare. Noneho ngo babyuririreho mu byukuri ubusa wacika akaguru abantu bakabyurira hati rebe ukuntu gicitse akaguru ibiki n'ibiki ibyo bintu byakunezeza. Mutesi bashobora kuvuga ariko ati acitse akagura agiye gusambana niyo yaba ari inkuru wenda ariko sebo ntibasambana koko reka nkubwire sa uwavuga y'inzuki ntago yarya ubuki sibyo. Abantu bamenye imiceri hano ku mugani ariko ntabwo imiceri muri gospel ari ngombwa. Ntabwo Yesu yabatumye kumena umuceri. Ntabwo tuza ahantu Yesu yigeze amena umuceri. Kandi Kristo niwe cyitegererezo cy'ubutumwa bwiza. Nimba utagendera mu murongo, Yesu niwe master, niwe cyitegererezo, niwe mushumba w'abashumba, ntabwo ushobora kuvuga ngo uramena umuceri wuwe. Nyuma yuko ubonye wenda ibintu biri gukorwa na bamwe mu biyita abakozi b'Imana, ntabwo ngiye mbizi nimba ari bo kuko. Oyaboni n'abakozi. Okay. Abandi burya n'abana b'Imana. Ari abana b'Imana akaba n'abakozi. Mu bakozi b'Imana bamwe na bamwe kuri social media nyuma ya ibya Mutesi. Byarakubabaje? Narababaye. Narababaye kuko nabo ndabazi kandi ndabakunda. Ahubwo naribajije. Ikintu nibajije ni icyo kuvuga ngo nimba nta meya wenda wa Kamonyi uza ngo amene umuceri wa meya wa Nyarugenge ati ndamene umuceri. Niko buriya hari ukuntu wenda umuntu ashaka kuvuga ngo bino bintu abantu bari kuvuga kuri Mutesi ubona bishobora kumugeraho izihe ngaruka. Mutesi abantu nuko Mutesi nizera ko ari umuntu w'Imana kandi usenga. Abantu bashobora kubona ko ari umuntu ukomeye ufite umutima ukomeye ariko buriya Mutesi ashobora no kugira depression. Sam njyewe nagize depression ndayizi maze umwaka wose ndyamye. Maze umwaka naradeprimye hamwe no gusenga nibyo byanzuye. Wenda ntago ari ubuhamya burebure. Njyewe nagize ibyago ndahomba ngiramo ibibazo bikomeye biri financial. Ndangije ndadeprima pengira depresi ikomeye kuko byarimo ibintu byinshi cyane. Urabona uko nari meze ntago ariko meze narananutse ntago nkiza nse kurabizi ukuntu nazaga ntera amaburaga ibintu byose bigira
ariko mutesi nukuri nibagira umutima w'urukundo basi nimba batanamukunze niba mwihorere kuriya nuko ataka vie privée y'umuntu kandi mutesi ni umuntu w'Imana mutesi njyewe ndagukunda ndagushyigikiye uri umukozi w'Imana ukunda cyangwa umukunze kubera ibyarimo wenda kugira ngo oya suko nkunze ibyarimo mutesi ni umuntu mwiza yego njyewe ntago nziranye nawe ari kuko mubona ibyo yakoze abantu nabonanye nabo baziranye nawe abashuti banje mutesi ni umuntu isikeneye nkaba mutesi nkabatanu abapasteri siritu nka mutesi nkabatanu baba bishop bafite insengero aho ngaho rwose twaba dufite abakozi b'Imana banyabo ari very strong kuko aravugwa Mutesi yagira na depression. Buriya se Mutesi buriya yiyahuye agapfa n'urugero nuko atabikora. Nkuba agize depression agapfa. Uba abantu batangira vuga wewe Mutesi rwose twagukundaga ibintu nk'ibyo nk'ibyo. Oya abantu ndi basigeho ni bareka umuntu w'Imana Mutesi ni umukozi w'Imana cyane. Cyane ariko. Ni umukozi w'Imana ariko se ibivugwa byuko ibyo yakoze nyine bidakwiriye gukorwa n'umukozi w'Imana. Nk'ibihese sa. Senya urugo rwa mbere agasenya urukurikiyeho agasenya nubwo yasenya ingo ijana nabikubwiye ndakubwira ngo njyewe mbikubwira suko wenda nje hari ibyo nakubwira by'abantu bakandagiza abandi ati njyewe ati mfite umugabo ati ndu umugore w'umugabo umwe di kugira ngo yumvishe wa wundi utamufite mbese yumvishe wa wundi washatse washatse akadivorusa cyangwa babiri ngo ndu umugore w'umugabo umwe ngo tumaranye wenda imyaka 20 kugira ngo amumukandagize mbese amugire nta kintu na kimwe tukiri munsi y'ijuru kitaba kumu ntacyo ngiye maze kugira experience mu buzima bwanjye hari ibyo ntibazaga ko byambaho ariko byambayeho mbibonesha amaso ariho urabona uriya mu mama Serene uribuka ibintu yavuze ati njyewe ibintu by'abakene ndabyanga byamnanga abakene ibintu nk'ibyo okay imana imbabare wenda ntiyavuze ngo nanga abakene sinzi uburyo yabivuzemo nyine bidasoundinga neza okay njyewe nari nsanzwe n'ubundi nikundira abakene mbakunda mbafasha urabiza uburyo twajyanaga gufasha bari abantu bose njye nabafashaga ku mafaranga yanjye ku mufuka wanjye ngaha abantu igishoro abana b'abakobwa abamama bato nkabaha igishoro tukajyanura bisiko twajyanaga ndeshe n'undiwe ku mafaranga nta muntu n'umwe nsabye n'igiceri cy'icumi sinshobora guhita ku mwana wo mu muhanda sinshobora guhita ku muntu waburaye ariko igitondo kimwe nisanga nahombye samu buriya nabonaga ubuhamya bwa haji ngaseka nkenda ntasetse kuko musetse miliyoni magana ntasetse kuko musetse ahubwo avuga ati ubu ngubu no mu musigiti nsigaye ngerayo bakigirayo ati n'abantu ati nabo nahaye ndabahamagara bakamburuka ibintu niko biba bimeze uragenda ukadeprima n'abantu mwari inshuti ntago bagira ariko haracyariho abantu b'Imana haracyariho inshuti nziza nkeya za nshuti zikumenya kuri buri kimwe cyose agasigarana nawe mu bihe byose rero Mutesi nukuri mwikomeza kumuvuga ariko amagana. Kuba hari umuntu uvuga ngo ngenzi byerekanze mbivuge bitwaye ariko se we nta uzi ibye ninde wamutumye kumenya ibya Mutesi nawe nyine kizitabirwa umuntu nyine cyashaka kuvuga Sam mwebwe mwa mushaka ibintu nyine by'umiceri zikameneka hano views zikiyongera ariko mu buryo bw'abakozi b'Imana siko bakabigenje iyaba mwari muri kwabyise showbiz yo muri gospel ngaho ibaze showbiz yo muri gospel ntagibaho me nagibaho showbiz yo muri sekira mwerure tubibone ntago showbiz yo muri gospel waho ntago bishoboka showbiz yo muri gospel twahise showbiz me n'umuceri ngwino none se ndashaka nari mari vuyeyo yego we nsigaye mbona kumvuyeyo ngo twari kumwe umva rero nabikubwiye mbere ndakubwira nti abantu bakera b'Imana iyo haza kuba YouTube hari gushya kuko benshi babaga bafite n'ibimenyetso ndebera iyo urugendo TV iza kuhagera muka Potifari arafashe ya shati ya Yosefu ati umuceri wamenetse ati Yosefu yashatse gufata umugore w'abandi dore rwose yari yarabeshya abantu ngo yareretswe ngo azaba ngo umwami ngo wahe sibyo rero nimureke umuntu w'Imana
abamene imiceri ni mureke bayimene ubwo wenda barabitumwe ariko ubusa nkanje njye kwishinga abamene imiceri sa ubwo bwa ati ibintu uramukora koze ntago tubyumva nk'abantu nifite ibintu byo gusengera ndi kubigeragezo bikomeye mbure gupfukama ngo nsenge njye kumena umuceri nda wantumye imiceri koko ndabwira abantu b'Imana kutivanga muri ibyo bintu kugira urukundo gushyigikira mugenzi wawe no kumukunda basi nimba utanamukunda mwubahira umurimo mukora nimba nta mudugudu ujya kumena umuceri wa mudugudu wundi ari uwo mu kagari we pasteur ujya kumena umuceri wa mugenzi wawe ute ubusaba abantu bose banyura ha nishyashya harimo amene imiceri barafatiwe mu ngo z'abandi bagiye gusambana abo bose ndabaza bose rega byapfuriye ku ituro ngaho ituro nakurikiza neza rero ntago bagituro nuko nange na abantu bo kuri YouTube nagize bari batagituro njyewe nari narabitaruye naragiye kwibohera amahema ariko niwo muhamagaro n'ubundi nzongera ariko kera YouTube izikiza abantu babwirizaga kuri YouTube cyangwa bavugiraga ho buhamya babashije abantu abwo ndavuga aba diaspora cyane kuko abantu bari hano mu gihugu babacanye ku maso nuwashoboraga kuguturira yaguturiraga amenya mu biceri buri umuntu bita agafaranga yangije ikintu bita yasenya kazu kada yimona ahubwo yaragasenye nubwo benshi baza bakavuga ngo ni haruwe jene nakira aravuga ngo ni intumwe ya satani umukozi w'Imana agafaranga kuko genda mwemera yasenye ikintu bita ibisambo byibishaga bibiliya yarabisenyaguye cyane nkeka ko ari nayo mpamvu ariko iyaje ukamuhituro uri umugore ashaka no kugusambanya deliverance deliverance bene gusambana Shasawe. Mbabarira ndakwinginze ntubaneza abapasiteri rwose ndagusabye gusabye imbabazi nuneza abapasiteri ndabona imihanda barayuzuye kera twaje hano kuri YouTube bataraza kugenda batarahaza kuko ngo abwirize ko nziko arimo umushumba mwiza ahubwo yiyandikira ibitabo oya we ntago yaza kuri YouTube ntashoboye guhangana we ntago yabishobora ntago yashobora kumena umuvuga butumwa mwiza w'umusirimu umunyamasengesho yigeze ajya kubwiriza muri kaminuza ubu ni umuntu ushobora kujya kubwiriza abanyeshuri bakumva akabona bakurikiye abo ni abantu bake cyane kandi nzi ko yajya gukora ibiteramo ajya akora igiterane gikomeye ariko ntago wazi kumena umuceri ntago wazi disi ibi byo kuri YouTube ibintu byo gusebanya ntavu ubuse koko umuntu arajya gushaka ibyaha by'undi we yabuze ibye ese umuntu kuki batavuga ibyabo ese aba bantu bose baza hano habuzemo mwabandi ngo zana niyo bo babuzemo yu nibo buzuyemo buri basambanya abagore n'abandi nibo jewe reka nkubwire nta muntu uza hano kuri YouTube umupasteri tutaziranye kandi ntabwo jewe nahamagara kumena imiceri ariko ubunyimenye samwe avuga ngo ngiye kumena umuceri nyakuwumena nta nubwo hashya hagurumana hatokombera induru zikavuga ariko Imana igenda Imana se ko atari Ben Laden. Imana si ikihebe. Nguvanga Imana irakwica ngo izaguturitsa Imana n'urukundo. Ariko ari ijambo rimwe bajya bavuga barokore. Ngo ryanditse hera urabikora nka kwihorera. Noneho bo baje kuyirwanirira. Baje kuyirwanirira barayirwana se bayirusha amaboko. Bashaka kurwanirira. Baravuga ngo nuko urwanirira. Murusha Imana amaboko. Barusha Imana amaboko. Urwanirira. Umukozi w'Imana ntago yabona umurimo wa sebuja kwangirika. Oya ni ishyari ni ibindi bintu byinshi. Nakubwiye ngo ntago bahuje umwamuma. Wewe wemera divorce harya? Njyewe se. Nta kintu ntemera munsi y'ijuru kitakubaho kirimo. Kristo. Oya umuntu w'umukristo Sam uba waragize gutya ngo tuzatandukana yagira ibyago nk'undi muntu wese nk'uko abigira sibyo umugabo agapfa akagira divorce agahura n'ibyo agira ibyago nk'undi muntu wese udakijijwe abigira nta kintu kitaba ku muntu w'Imana na kimwe
na kimwe ibyo rero no nabantu bataragira experience y'ubuzima ngo ukiranuke guhera mu gitondo ukiranuke koko unirinde no kureba hasi ukubitane n'iki nuko bamwe mu bashumba nabandi bantu baza bavuga mvuze bamwe mutavuga ngo nabavuze mwese ubwa abamvuze bazi ko babikora bamwe na bamwe nibo ubusanga nibo banywa inzoga abandi nibo bakorera basambanya abantu bari kubakorera deliverance kuko izimbuga zatumye abantu babizera zatumye abantu baza kuri YouTube kubera ko ariko byaza igiharawe zituma umuntu yigarurira imitima y'abantu uzi ikintu se kiri kandi suko batabwiriza neza uzi ikintu kibyica se samu abantu bazize kutamenya bazize kutamenya bibiliya ngo bamenye ijambo ry'Imana bamenye icy'Imana ivuga rero bajya kwizera abantu none se umuntu azakugira akanyarira umuntu ati impereza amafaranga ati nge kanyarira ati bune imprime ifoto nini ati ndayikoreye ati ndi kuzamuka akanyarira koko wowe ibyo bintu barabikubwira ukabyumva Imana yaravuze ngo hagati yanjye nawe nta intermediary Kristo yapfuye ku bwacu Imana yatanze umwana wayo Kristo ngo apfe ku bwacu tumwigerereho direct kubera icyo udasenga kubera ko umwenda wari ukingiriza hera wakuwe watabutsemo kabiri buri wese yinjiye buriya rero watabutsemo kabiri gute kubera ko Yesu yari ku musaraba igihe twapfanye nawe tuzukana na Kristo tubana nawe mu buryo bw'ubumana ari muri twe na twe ariko umuntu ushaka kukuzamura mu masengesho akakuzamura ijambo ry'Imana mu itangiriro avuga ngo tureme umuntu asenatwe mwishusho yacu asenatwe ngo nuko Imana iremu umuntu mwishusho yayo irangije umuhumukeramo umwuka wayo nuko uvuga ngo dufite ubugingo bw'Imana Imana iri muri twe samu Imana iri muri wa ugeze kwizera ugasenga Imana ugasoma Bibiliya nta kuntu na kumwe Imana itayibona Imana ibasamatare nabonye ahantu iba mu imbere Wabonye muri samatare. Narahasuye. Nasinzu y'Imana samatare. Bakajya bavuga ati ngari aho bita mu rupfu. Ndi bantu twasenganaga ku ishuri. Bakagira ahantu hitwa hera hahera. Ahera hahera harimo abantu bamwe bita igisa bya hatari. Akajya ahumiriza atya wakwigira ati waburi nk'umukobwa wamuteye akadobo benshi bari abahungu. Akayavuga ati dore ikizira cy'umurimbuzi wowe ati genda. Kandi ubwo ni ibintu yakubwiye urabyanga aravuga ati noneho hari umukobwa ati mwami Yesu ati Gerardine uramwemereye tuzaye twe tugiye gusohokera ku kigema turamwemereye tuzagende ati hoya ndamwanzuwo ati hoya ati mana ndamwanzuwo ni ikizira ati ntagera ahera hahera nibyo ronkubwira abo bantu barangije bamwe baratwaye ndazindaro abandi barumva ubu nibo bastari ba mbere hari muri iki gihugu nibyo rero nkubwira ngo Imana itandukanye nibyo amagambo y'abantu ntahahuriye n'Imana yahuriye n'Imana oya Imana itandukanye nibyo bintu Imana irenze stories zacu Imana irenze ibintu byose uzi twebwe tuyitirira ntaho bihuriye ese tuvuye ku bya Mutesi ibintu biri kuba ku munyamakuru mugenzi wacu ahari njenje musabira ko gukomera ni yago nyarwaya inosa yago ibiri kubaho na uri kubibona kuko uvuze kuri Mutesi uravuga ati aya magambo ashobora gutuma umuntu yago rero shahu umva nkubwire sam yago yambabaje uriya mwana jewe uko mubona ntabwo muzi tuziranye yego ariko ashobora kuba afite depression yo ku rwego rwo hejuru uzi ko biriya bintu ashobora no kubikora sa atari zo ngeso ye reka tuvuge wenda nimba ari byo uzi ko biriya bintu ashobora kubikora atari yo ngeso ye sibyo atari byo bintu asanzwemo mu buzima bwe yaragize depression yo ku rwego rwo hejuru bikamurenga akareba akavuga ati wenda aka kana nakarara nta naho kazamvuga n'umundi gasanzwe kabikora reka ni pene batanu n'urugero agashaka ngo kugira ngo agire donc wari wagira depression wowe nuko utayigize ukanywa nk'amazi kumva ntago uhagije ukanywa fanta ukumva biranze ugahaguruka ukumva ntibyemera wenda nawe ikamujyana muri ibyo ari igihe umuntu adeprima akaba yajya mu biyobyabwenge akaba yajya se muki ariko umutima wayago njyewe mbona
nawe mubonera hari ya si umuntu wakwihakana umwana ngo amutererane. Wende yaricaye aravuga ati akakana nubundi gashobora kuba arakarara nubundi nakaninja nubundi wenda gashobora kuba atari ubwa mbere reka nze ngaterete ndebe ko gakuramo iyi nda nikanyemerera it's okay enda plan B nzemera umwana nzapimisha DNA ndebe ko ari uwanjye nemera umwana cyangwa sukanagira ukaduto kavuga se ko yazaga kundi bavuye naha naha nabwirwa n'iki cyane gusa nabiriya nuko yagoye yigirira umutima mwiza nakubwiye ngo abantu bafite umutima mwiza nk'uwizahabu satana arimo kuba kugenda bica kubateza ibibazo byinshi n'ibyago n'amakuru gusa imana izamugirire neza imuha umutima nyine wo kwihana no kwibanira nayo nicyo namushishikariza ariko nakariya kana kagakobwa nacyo nta cyo gatwaye ni satani rega byose biko karavuga vuga koko nakana keza ariko buriya nako nako narakabonye nakana keza kavuga ibintu byose buriya umuntu uvuga buriya sam umuntu uvuga araruhuka abari umwana mwiza cyane ariko buriya wasanga nawe yarafite depression akuvuga buriya ngewe mu buzima ninza hano umuntu uzambaza ngewe bikaba ibindi n'umuntu w'umugome nanga abagome mu buzima si ukubanga ntinya umugome ariko umuntu udafite umutima w'ubugome ngo yakoze ibyaha ari igihe bikoreshwa n'umutima runaka nyine wa kidayimoni ariko atarufuga ngo ni umugome nuko wemeze reka wenda dusoreze kuri iki kintu izo ni inama wenda uri kugira abantu bavuga abandi nibyo dukunda kubibona hano kuri social media cyane yego nkatwe nk'aba YouTube yo bije dore ko wenda abantu bajye babyihanganira YouTube zacu ntabwo ari insengero hari uburyo umuntu ashaka kugira ngo wenda ni YouTube yo kwa Gitwaza ni ya ADPR akumva ko kobera kuri umuroko ruzajye ugenda uje gufata this is a business mugiye mubyumva ko ariko se wa mugano icyo tutazanyuzaho ni ibintu bibi urugendo nta nuwamenyeho rugana gye nari nzi uko ari urugendo ariko urujya mwijuru ariko ntabwo bivuze ko abantu bazajya mwijuru bashaka kujya mwijuru bashondrana kagera y'amahoro ese urahora uzabageza yo sa abagiye bahuru bavamo nanjye bameze urahora uzabageza yo uvomera mu rutete bagenda bavuye inyuma nsubiza mu birurande utwika hashya uhagurumana wigendera sha umva oya nimubwira ariko mumbabare nimujya mujya gukoresha ibiganiro wa pasteli mwigengesere pasteli n'umuntu wubaho n'umunyacyubahiro uhagarariye imana ku isi n'umuntu usengera abantu bagakira n'umuntu utegeka ikintu kikabaho twamaze kwinjirirwe rega ntacyo bo binjiriye ijambo riravuga ngo nimureke urukungu rukurane n'amasaka nyiri umurima naza azasarura azamenya uburyo abirobanura ahubwo aba YouTube twisengera imana iduhe gushishoza tumenye abantu turi guha mikorofone niba reka mwebwe uwari we wese mwayimuye icyo mukeneye se suko hashya icyo mukeneye se uko hatwika hanijye hatwika ni hashya cyangwa we hakamutwika nyiri ubwite uri ko hatwika hagashya sa murakoze njyewe reka nigendere mbe nka yakamwana yakani waga uhaguruka ikiganiro kitararangira nshuti zanjye abantu mwajyaga munkumbura ariko ubundi muzambaze samu ntana nimero zanjye mbahaye genda samura tsinze icyo ngukundi y'urumuntu mugabo ugenda rwiza kandi urugendo ruhire